bavandimwe inkoramutima za Nyagasani Kristo Yesu akuzwe. Mfashe umwanya kugira ngo mbasobanurire impamvu za audio kuko inda hari abazibona ntibasobanukirwe impamvu zazo. Impamvu nitandukanye n'intego yatumye urubuga rubaho. Kw'intego yatumye urubuga rubaho ukugira ngo twungurane ibitekerezo ariko tugamije kurwanya ubuyobi, tugamije nanone kurwanya sekibi. Kera nkiri umukarismatike muto dutangiye kujya dusabira abarwayi twirukana shitani, nigeze kubabaza ariko se ko shitani tuzirukana zaduteye twebwe tuzazitera ryari? Wenda bashobora kuba batarumvise icyo nashaka kuvuga, abigize nk'urwenya turabiseka, ariko gihe byari bindimo nkora nibaza kuki shitani tuzirwanya zaduteye. Twe ntidushobora kuzitera, aho ziri tukazirimbura. Igitekerezo rero cyangumyemo, ariko ntigezeho nshaje, ariko ntacyo bintwaye. Yo mpamvu nashatse ko kuri urubuga tuhitoreza kuzitera, aho kugira ngo zihore zidutera ubwo tukazitera aho ziri tukazirimbura, kugeza ubwo zizatinya no kureba isi, kugeza ubwo zizatinya kureba isi. Bivuze wase kugabuti byavuga nta byumva, genda byumva, wowe ntubyumva ariko genda byumva, kugeza ubwo zizatinya kureba isi uretse no kuyikandagiraho kuyireba. Kugira ngo rero ibyo bigerweho hari umuntu ushobora kwibeshya ko bikomeye, ariko kuri jye numva byoroshye. Wambaza utese kukivuga ko byoroshye. Impamvu ya mbere nuko shitani Yesu yayitsinze. Iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri nuko Yesu ubwe yaduhaye ubwo bubasha, akatubwira ati mu izina ryanjye muzirukana ruhumbi, akongera akatubwira ati muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse n'ibirenzeho kuko ngiye kwa Data. Izo ni impamvu ebyiri zikomeye. Turamutse tuzihaye agaciro tukemera ko Yesu avuga ukuri kwatabeshya, nta mpamvu yo kumva ko bidashoboka. Impamvu ya gatatu ni uko Imana irema muntu yamugize umutegetsi w'ibyaremwe byose, kandi mu byaremwe shitani nayo ikabirimo ari ikiremwa. Umuntu agomba gutegeka. Impamvu ya kane ni uko shitani uko abantu bayibwira atari kwiri. Abantu bayibwira nk'ikintu gikomeye cy'igihangange, ariko si byo, kubera ikidakomeye. Ni igicibwa, ni ikivume. Twe tuyirwanya turi abatoni b'Imana, turi bikomangoma, turi abana b'Umwami utegeka mu ijuru no ku isi. Audio rero mu ntwaro ndimo gukoresha no gushyiraho audio kugira ngo nzisohore zigamije ibintu bibiri: kumenya ububasha Imana yaguhaye, kuko muri batisimu yakugize umusaseredoti, umuhanuzi n'umwami, kandi genda iguha n'inema n'izindi mbaraga mu masakaramentu uhabwa ya buri gihe. uwo murwana intwara afite n'ebyiri gusa. Iya mbere ni amayeri, iya kabiri ni iterabwoba. Nafashe icyemezo rero cyo kujya nshyiraho audio z'urugamba tuba twarwanye, kugira ngo mugende mumenya amayeri zikoresha. Ko ntushobora kurwana n'utazi ngo uzamutsinde. Mugende mumenya amabanga y'ibyo zikora. Mugende mumenya n'ububwa bwazo. Icyo ngira ngo musobanukirwe ejo mutazagwa mu mutego wibeshye ko ari Foste ufite ubwo bubasha wenyine bwo kuzirukana, wabuguye mu mutego. Kububasha si ubwa Foste, ububasha ni ubwa Yezu. Yezu Foste azirukana mu izina rya Yezu. Ubwo rero ububasha ni ubwa Yezu. Nawe nuzirukana mu izina rya Yezu, Yezu umwemera, umukunda, munzu ubumwe, uzazitsinda. Aho ndagira ngo utazagwa mu mutego ngo wibwire yuko ari igikorwa cya Foste. Undi mutego nanga ko wagwamo, naho zivuga kubera ko ari gihe tuba tuvugana n'ige ziba zibwira, ukibwira yuko ibyo zimbwira cyangwa ibyo zimvugaho ari umwihariko wa Foste. Nanone wabuguye mu mutego, ntabwo ari umwihariko wawe. Nawe uzatatse ibyo zimbwira zabikubwira. Aho rero kugira ngo utazagwa mu mutego, ndagira ngo nkubwire ko amagambo zibwira Foste nayo zibwira muntu. Muntu wese uzatatse, muntu wese uzirwanya. Aho zivuga Foste uzajya ushyiramo izina ryawe. Nicyo cyoroshye. Niba ari imitego zintega, niba ari ibigeragezo zingerageresha, niba zirimo zirira uko nazikubise, niba zirimo zigira gute, ushyiremo izina ryawe, kuko nawe ubikoze zavuga izina ryawe, kuko ntizavuga izina ryawe mutaho. Ntabwo rero umwihariko wa Foste. Ntabwo rero audio nzishyira hanze kugira ngo wumve ko Foste ari igihangange cyangwa hari ubundi bubasha kurusha cyangwa hari icya kurusha. Nzishyira hanze kugira ngo wumve yuko ibyo Foste uyu munsi akora nawe wabikora. Tukubera iki? Akigusubiza. Impamvu ibyo Foste akora nawe wabikora ni uko Foste nta kintu na kimwe akurusha. Batisimu wahawe, Foste yahawe, niyo nawe wahawe. Ni batisimu. Ugukomezwa Foste yahawe niko nawe wahawe. Ukaristia Foste ahabwa niyo nawe uhabwa. Mbese ahabwa amasakaramentu nkuko nawe uyahabwa. Ntacyo rero Foste akurusha. Icyo nicyo nshaka ko wumva. Icyo nemera Foste ashobora kuba kurusha niba ari bwo gitangira, ariko kubatangiye kera ntacyo abarusha. Ariko niba ari bwo gitangira, icyo nemera Foste ashobora kuba kurusha n'ubunararibonye, kubera igihe abimazemo, kubera uburambe mu kazi, uburambe bugira icyo butanga. Wenda wowe kubyumva uyu munsi siko abyumva, kubera uburambe afite. Nicyo cyonyine. Ubwo burambe rero niyo myumvire nibyo nanze gusazana, nshaka kubisiga ku isi. kugira ngo wowe ukiri muto ubyiruka utazibaza ngo ese Faustin yabikoraga gute, ese Faustin byamugendekeye gute. Nshaka kubigusigira kuko uko nanjye natojwe n'abandi abandutaga mu kwiremera, abantanze muri charismatique ko mbikora nk'umu charismatique, abantanze muri charismatique bakantanga kuba muri ekipe y'impuhwe nibo bantoje. Wenda bantoje ikoranabuhanga ritaraza, twandika mu dukayi, twe twarandikaga mu dukayi, genda wandika buri kantu. Ubu nambajije inyigisho ya mbere nahawe muri charismatique zose ndazifite, ntaga kayi kanjye na kamwe nataye. Bazwa nuko usigaye ujya ahantu mu charismatique ugiye no kuba inyigisho ugasanga nta n'ufite agakayi. Udukayi twanjye twose ndadufite. Bagendaga rero badutoza buhoro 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 buhoro. Yego uko abantu batozwa nanone siko bose batera intambwe, hari abatozwa bakagenda bakabirambika, hari n'abatozwa bakabikoresha. Ndi umwe rero mu babikoresheje. Ureye koranabuhanga ryaraje, sinakubwira ngo ufate agakayi, niyo mpamvu nashyizeho urubuga kugira ngo iryo koranabuhanga naryo, kuko wabonaga ndetse akenshi bariharira ibindi, ariko natwe turikiriho ibigomba kudufasha. Kugira ngo rero bikugirire akamaro suko uzafata Faustin nk'umuntu udasanzwe. Nuko uzafata Faustin nk'umuntu usanzwe nkawe, ukumva ko ibyo arimo akora nawe wabikora. Ndetse kugira ngo bikugirire akamaro kurushaho, ukumva ko utagomba kugarukiraho Faustin yagarukiye, aho ugomba kurenzaho. Mu kinyarwanda turavuga ngo wigisha intore guhamiriza bwa kikakurusha. Naho ngaho nshaka ko tugera, ntugarukira aho Faustin yagarukiye, ahubwo ukarenzaho ugatumbagira, nawe ukazagira icyo usigira abazaza nyuma yawe. Murakoze rero, reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ajye adufasha kubyumva. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, izi mbuga ni izawe, ndagusaba kandi ngo uture abana bawe bazikurikirana kugira ngo ube ari wowe ubatoza, kugira ngo tugende dutera intambwe tugere ikirenge mu cya Yezu Kristo. Bikira Mariya Nyirimpuhwe, wibuke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiyeho, ahubwo utakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira, umpagarire uko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'Umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira, ubyumve ubyiteho. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mugire amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya na Yosefu batagatifu. Murakoze. Sekibi. Oui. Niyasiye ubasha bwanyu. Ndiye. Ubasha bwari muri byaburi mbuye mwizira. Ushaka iki kuri wowe cete? Ushaka iki umukoreye mwiki? Vaho ukutije. Ukutije tevanga umukoraho. Umukoreye mwiki? Ubasha bwacu bwose bumutuye. Nta burenganzira bufite ikintu yagusabye. Mureke twite. Uri gutegura urupfu rwari kwitegura urupfu ari kwirira utwe twanyuma. Amaze kwiyakira ko agiye gupfa. Ntabwo dushaka ibyo bintu byose bishaka kuza kumututwara. Iwacu twamutuyemo kuva akiri muto, dushaka gupfana nawe. Ibyo rero ibigambo byanyu, ibyo byigisho byanyu byose, oya dushaka apfa neza mu byo twe dushaka. Apfira mu buyobe wanda namwe aho kugira ngo apfa arwana natwe. Uwacha bwanyu bwapfuye muri muva kera byaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Uwacha bwasogota byaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Uwacha bwashaka kwica byaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Uwacha bwashaka kwica byaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Indwara zose mwateje byazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshe mu nyanga y'irimbukiro. Byose mbiroshe mu nyanga y'irimbukiro. Byose mbiroshe mu nyanga y'irimbukiro. Ndamubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roya ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Mutima ubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Umubiri wa manda ubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ndamubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Amukiza mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Ndamubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ndamubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ndamubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi. Nako tumwita. Ububasha bwamwitaganya yaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwamwitaganya yaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Yaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Abo mwise bose yababohoye mu izina rya Yesu Kristo. Abo mwise bose yababohoye mu izina rya Yesu Kristo. Abo mwise bose yababohoye mu izina rya Yesu Kristo. Bahaya amahoro ya Yesu Kristo. Bahaya amahoro ya Yesu Kristo. Bahaya amahoro ya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwari mu mubiri we no mu nda ye no mu mabere ye. Yaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari mu nda ye no mu mubiri we no mu mabere ye. Yaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Kose mboroshye mu nyanga y'irimbukiro. Kose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubashaka bw'igisekuru, ubasha bw'igisekuru, ninde uzasigarana imiruho ye. Ubasha bw'igisekuru ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imiruho mwamushyizemo ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'igisekuru ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha mwashyize mu bisekuru byose by'abatuye isi byaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha mwashyize mu bisekuru byose by'abatuye isi byaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwose bw'igisekuru byaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imiruho yanyu yose nyiroshye mu nyanga y'irimbukiro. Imiruho yanyu yose nyiroshye mu nyanga y'irimbukiro. Byose ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi. Sekibi. Oui. Yes, go wash up go. Twirukane mu bicu twigende. Wash up go bwari mu bicu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Wash up go bwari mu bicu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Wash up go bwari mu bicu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Wash up go bwari mu bicu ngoroshye mu nyanga y'irimbukiro. Yaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Yaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Yaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi. Oui. Yes, go wash up go. Sekibi. Huh? Wash up go bwari ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Wash up go bwari mu kazi ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Wash up go bwari mu rugo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Wash up go bwari mu bwenge ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Wash up go bwari mu mutima we no muri roho ye ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Roho ye ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Umutima we ndawubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Akazi ke ndakabohoye mu izina rya Yesu Kristo. Urugo rwe ndarubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo byose ndabibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Yakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Soka mu buzima bwa cyari cyo mu nyanga y'irimbukiro. Cyari cyo mu nyanga y'irimbukiro. Sekibi. Ubukwe yacu yagahinda twarayimuhaye agatatu kacu kagahinda. Kadoga gahinda mwamuhaye ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Kadoga inda mwamuhaye ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Agahinda mwashyize muri karimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Agahinda mwashyize mu batuye isi bose ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Agahinda mwashyize mu batuye isi bose ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Kose ngaroshye mu nyanga y'irimbukiro. Kose ngaroshye mu nyanga y'irimbukiro. Sekibi. Haho twirukane muri bajya abantu. Abantu dukoresha hari abantu dukoresha amarorerwa. Bajya kuroga bari kuririmba indirimbo z'abarejiyo. Abantu mukoresha amarorerwa bajya kuroga bari mu kuririmba indirimbo z'abarejiyo. Yabari ndababohoye mu izina rya Yesu Kristo. Yababohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zabo ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Imibiri n'imitima yabo ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Amarozi mwabahaye ndatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amarorerwa mu bakoresha ndayarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose biroshye mu nyanga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyanga y'irimbukiro. Sekibi. Yasiga ubasha bwawe. Naho. Yasiga imbaraga zawe. Naho. Yasiga amayeri yawe. Naho. Yasiga imigambi yawe. Hai. Usigaranye iki? Hai. Ukama munsi y'umusaraba Yesu Kristo yabambweho. Ku kizingo cy'amahwa Yesu Kristo yatamirijwe. Ku misumari Yesu yatewe ku musaraba. Munsi y'ibirenge bya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Munsi y'ukwemera kwa Kiliziya imwe Gatolika itunganye yashinzwe na Yesu Kristo ku ntumwa 12. Ushyira ikiganza cy'iburyo hejuru. Urahira imbere y'ubutabera bw'Imana. Imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Kiravuba, kiravuba. Ikiganza cy'iburyo hejuru. Urahira imbere y'ubutabera bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Tutazagaruka mu bantu bose bo mu dukuri si mu rwobo. Dusabirane dukunde Kiliziya, Urumuri rumurikira isi TV n'abatuye isi. Kutazagaruka mu bana b'Imana bose. Kutazagaruka mu batuye isi, kutazagaruka muri muntu. Kutazagaruka ku isi, kutazagaruka ku yindi mibumbe yose. Kutazagaruka muri Kiliziya, kutazagaruka muri sinode. Urahire yuko urahire n'ibindi byose wakoraga n'ibyo wateganyaga gukora. Urahire yuko imeye ko watsinzwe. Urahire ko ibyanyu byose bigiyeho kode ya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Urahire yuko sinode yagiyeho kode ya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Urahire yuko ibyanyu byose bigiyeho kode ya Roho Mutagatifu n'umuriro we. Urahire yuko watsinzwe kandi kutazagaruka ku isi. Urahire yuko ugiye guhita utangira ibihano byose Imana Data yakugeneye kuva isi yaremwa kugeza igihe izarangirira. Kandi ubanze uvuga amazina yawe, uvuge nabo mukorana bose. Kiravuba. Twebwe ububasha bw'abofisiye b'inyenkana, ububasha bwa kirimbuzi, ububasha bwose bwivuguriye bw'inyenga, twebwe ububasha bw'ikinyoma cy'inyenga, natwe ububasha bwose bwa negosiyateri, ububasha bwacu bwose bwa kirimbuzi n'ububasha burimbura isi imbere, natwe ingabo zishinzwe kurimbura isi imbere y'ubutabera, natwe twese ububasha bw'inyenga mu mazi no mu kirere imbere y'ubutabera bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwaremye muntu inyenga yishakira. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwigisha muntu kuba uko inyenga ishaka. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose twashyize mu guhangana kw'abantu. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bucamo abantu ibice. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwatwaye ubumuntu muri muntu. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwangije isura ya muntu. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose kandi umuntu inyamaswa. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwateye Kiliziya. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwa Kiliziya y'umukara mu Kiliziya y'umwijima. Tureye ko dusenya ububasha bwa Kiliziya y'umwijima ku isi. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwawe twagize abayoboke ba Kiliziya y'umwijima. Tureye ko turekuye roho zabo twashyize muri Kiliziya y'umwijima. Tureye ko turekuye imibiri yabo twashyize muri Kiliziya y'umwijima. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bw'ibihango n'ibitambo twabasabye. Tureye ko dusenya ububasha bwacu bwose bw'ibimenyetso bya Kiliziya y'umwijima twazanye ku isi. Tureye ko tuvuye muri Kiliziya Gatolika ntagatifu, ko dutwaye ububasha bwacu bwose bushaka gukora pirate ya Kiliziya Gatolika ntagatifu. Tureye ko dusenya ububasha bwacu bwose buri Vatikani. Tureye ko dusenya ibihango byacu byose twagiriye Vatikani no ku makiliziya yo ku isi yose. Tureye ko dusenya ububasha bwacu bwose bwa sinodi. Tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bw'ibigega bya Vatikani ya gatatu. Tureye ko dusinye ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwa Vatikani ya gatatu n'ububasha bwose bwa rampforo za Vatikani ya gatatu, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwa strategy nshyashya ya Vatikani ya gatatu, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwuburuye dosiye ya Vatikani ya gatatu na sinodi, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwivanga muri sinodi, tureke kudutwara ububasha bwacu bw'ibyemezo bicuramye dushaka gufatira kiliziya, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwivanga mu nyigisho za kiliziya gatolika, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwakoze pirate n'amakopi z'ibimenyetso by'ukwemera, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwa kopi y'abihayimana, kopi y'abakristu, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwigisha iyobokamana ricuramye, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bufunga ingabire za Roho Mutagatifu kuri kiliziya, tureke kudusenya ibihango byacu byose byashyiraga igikuta hagati ya Roho Mutagatifu na kiliziya, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwafungaga ivugurura rya Roho Mutagatifu muri karisimatike, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwivanze muri karisimatike zo ku isi yose, tureke kutubohoye roho n'imibiri y'abakarisimatiku bo ku isi yose, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bukoresha abantu amarorerwa bakajya kuroga baririmba indirimbo z'abarejiyo, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwiyitirira ijuru, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose buyobya abantu mu kwemera, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bufunga umuntu mu kwemera, gucuritse twamushyizemo, tureke kudutwara ububasha bwacu bw'ubupfumu n'ubuhanuzi, tureke kudutwara ububasha bwacu bw'amadini yacu twashinze, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose buzunguza mwene muntu, buzunguza muntu bukoresheje amadini yacu twasenze, twabasengesha amasengesho twabasengesheje mu madini yacu, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwa Yesu twashyize mu madini na tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bw'ubutinganyi twashyize mu bantu, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bw'ubujura twashyize mu bantu, ububasha bwacu bwose bw'ubusambanyi twashyize mu bantu, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bw'inyota y'amafaranga twashyize muri muntu, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwangiza connection ya muntu n'ijuru, tureke ko turekuye roho ye umubiri we, tureke kudutwara ububasha bwacu bwose bwavomereraga ububasha bwacu mu mutwe we, tureke ko dusenya ububasha bwacu bwose twashyize mu mutwe no mu mubiri we, tureke ko tuvuye mu mashuri ye, tureke ko tuvuye mu buzima bwe, tureke ko tuvuye mu hamagaro we, tureke ko tuvuye mu busabanyiramana bwe, tureke ko turekuye ingabire ze twafunze, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose bufunga inema ze, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose bwatuye muri we bwahise iwabo, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose kumushakisha uruhindu, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose buri, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose bufunga connection n'ijuru, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose bunaniza umubiri we, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose bwivanga mu buzima bwa, tureke ko tuvuye muri roho, tureke ko tuvuye mu mubiri wa, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose bwivanga mu buzima bwa, tureke ko tuvuye mu muryango wawe, tureke ko tuvuye mu bana be, tureke ko tuvuye mu mugabo we, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose bwahinduye ubuzima bw'isupu n'isosi, tureke ko dutwara ububasha bwacu bwose bw'akavuyo twashyize mu buzima bwe, ararararara turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwamuteshaga umutwe, turebe ko tuvuye mu kazi ke, turebe ko dutwaye ububasha bwa gahinda twashyize mu kazi ke, ububasha bwacu bwose bufunga amasakramentu, bumufungira amasakramentu, ububasha bwacu bwose twashyize mu nzu, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose twashyize mu mafagitire ye, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bumukururira ku rupfu, turebe ko dusenye ububasha bwacu bwose twabitse mu bamwegereye, turebe ko tuvuye mu rugo rwa mu bana be n'umugabo we, mu bana be n'umugabo we, imyiteguro y'ubukwe bwe, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwatumaga yivumbura, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwashaka kwinjira muri roho, turebe ko turekwiye roho n'umubiri byawe, turebe ko tuvuye mu bana be, turebe ko tuvuye muri, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bumunaniza, ububasha bwacu bwose mwereka amashusho, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bufunga umuhamagaro, ububasha bwacu bwose bumuteza agahinda, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose buteza indwara n'ubumuca intege mu gusenga, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwivumbura muri, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bunaniza, ububasha bwacu bwose bufunga ingabire nini maze, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwamuhinduye mayibobo, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bumutorutira, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bumufungira akazi ke, ububasha bwacu bwose bufunga ubusabanyiramana bwe, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwa gahinda twamushyizemo. Mbere y'ubutabera bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, turebe ko tuvuye mu rugo rwa, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bumutera stress, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose buri mu rugo rwawe, bukomanga ku rugo rwawe bushaka kwinjira, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bushaka guherekeza abana bawe baza mu biruhuko, turebe ko dusenye ububasha bwacu bwose bwa ndwara na cyambuzi mu rugo rwawe, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose buri muri, ububasha bwacu bwose bwamwisenyeramiruho, ububasha bwacu bwose bwamusenyeye urugo, ububasha bwacu bwose bwamugize ingumba, ububasha bwacu bwose bwamuteye kanseri, ububasha bwacu bwose bumwumvisha ko agomba kwitegura gupfa, ububasha bwacu bwose bwamwigishije kwirirutswa mbere y'uko apfa, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bw'ibihango byo, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bw'ibihango byose twamugiriyeho n'ibyo dukomeza kumugiriraho, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwamuhinduye umucakara wacu, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bw'ibihango by'ibisekuru, turebe ko dutwaye n'ububasha bwacu bwose bwa nyiramiruho wa buri gisekuru, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose buteza abantu indwara zidakira, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bwihisha munsi y'inyanja, n'ububasha bwacu bwose bwihishe mu bicu. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana bukwera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyangayirindukiro. Mbere y'ubutabera bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose bumunaniza, n'ububasha bwacu bwose buhuha mu bwonko bwe, turebe ko tuvuye muri, n'ububasha bwacu bwose bw'umwamikazi w'inyenga twamushyizemo, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwose twashyize mu bo twahaye ububasha bw'ubwamikazi, turebe ko dusenye ububasha bwacu bwose bw'ubwamikazi muri, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwa fraternite buri, turebe ko dutwaye ububasha bwacu bwa fraternite bwari buri kumwe n'ububasha bwacu bwose bwamusabaga gupfukamira fraternite, turebe ko dusenye ububasha bwose bwa fraternite ku isi, turebe ko dusenye ububasha bwacu bwose bw'amasezerano y'inyenga twakoreye ku isi n'abantu babizi cyangwa batabizi, turebe ko dutwaye n'ububasha bwacu bwose bw'ikibaya cy'inyenga. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyangayirindukiro, bikubye inshuro triyari miliyari 200. niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibintu bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro uri ku byinshuro triyari miliyari 300. Yari imbere y'ubutabera bw'Imana data na mwana na Roho Mutagatifu ko mutwaye izari ari mu mugabo we mu bana be n'izari kwa sebukwe zose ko mugiye muzikoreye. Imbere y'ubutabera bw'Imana data na mwana na Roho Mutagatifu tureye ko dutwaye ububasha bwacu bwose n'ibigega byacu by'ububasha bwari byose no kwa sebukwe mu bana be mu mugabo we byose turabitwaye no mu nzu byose ububasha bwacu bwose. Urabona ko mutwaye ububasha bwose bw'abanyarumuri. Urabona ko dutwaye n'ububasha bwacu bw'abanyarumuri. Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi uri ku byinshuro triyari miliyari 400. Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro uri ku byinshuro triyari miliyari 500. Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro uri ku byinshuro triyari miliyari 600. Yari imbere y'ubutabera bw'Imana data na mwana na Roho Mutagatifu yuko ibyanyu byose bigiyeho kode ya Bikira Mariya nyina wa Jambo na kode ya Roho Mutagatifu n'umuriro we. Imbere y'ubutabera bw'Imana data na mwana Mutagatifu tureko ibyacu byose tubitwaranye tubitwaye kandi ko dushyizeho kode ya Bikira Mariya Mutagatifu nyina wa Jambo dushyizeho na kode ya Roho Mutagatifu n'umuriro wa Roho Mutagatifu. Yari imbere y'ubutabera bw'Imana data na mwana na Roho Mutagatifu ko mwemeye ko mutsindiwe kuri muntu ku isi kuri kiliziya no ku yindi mibumbe yose. Ibyo ni wowe bivuze kiravuba se kibi ibyo ni wowe birahiye ndabigutegetse mu izina rya Yesu Kristo. Twarahiye ibyo twemeye ko dukoze n'ibyo tugiye kujyana ibyo bindi rero ndabigutegetse mu izina rya Yesu Kristo. Gira vuba se kibi. Imbere y'ubutabera bw'Imana data na mwana Roho Mutagatifu tureye ko dutwaye ububasha bwacu bw'ikinyoma cy'inyenga tureye ko dutwaye n'ubundi bubasha bwacu bwose twazanye bwari bwihishe. Murahira imbere y'ubutabera bw'Imana data na mwana na Roho Mutagatifu ko mutsindiwe kuri muntu ku isi no ku yindi mibumbe. Ibyo ni wowe uri kubiturahiza nibo ndabibarahiza nyine nabibategetse. Ntabyo turahira ubasha bwakuzaga kubirahira ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inkota ya marayika Mikayeli ni gushinga mu gakanu birahira namwana no mutagatifu kubera ko badutegetse ngo turahira. Inkota z'ingabo zo mu ijuru zikumanukireho birahire se kibi. Twe twagiye twe turigendeye niba ushaka koko ibyo bintu tubirahira turabirahira ducuramye tutanabyemeye. Nagutegetse kubirahira gira vuba ntago ari wowe udutegeka reka ni ijuru ridutegeka ritabidutegetse ntabyo turahira. Bigutegekesheje ububasha imbaraga n'umuriro bya Roho Mutagatifu reka simwe mutugenga. Imbere y'ubutabera bw'Imana data na mwana Mutagatifu ku itegeko ry'aba bantu turahiye yuko dutwaye ibyo bashaka kudutwara kandi tuzanabigarura. Ububasha bwari kuzabigarura ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. ntabwo bishoboka dushaka kugeza sabira ibyo turahira nyuma y'ubu abari ikinamico Kenja munyangari mbutiro niba hari ibyo utarahiye ubutabera bw'Imana bugwera ibihano bisumba ibindi bihano munyangari mbutiro wikubyinshuro triyari miliyari magana inani kandi zijya zikuba kuri buri segonda. Kenja munyangari mbutiro amacumu y'ingabo zo mu ijuru nakumanukireho, nyambi y'ingabo zo mu ijuru nikumanukireho, inkota z'ingabo zo mu ijuru zikumanukireho, amacumu y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo kumanukireho, nyambi y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo kumanukireho, inkota z'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo zikumanukireho. Kenja munyangari mbutiro Mana data nyirijuru nakwinyiga ngo urambure ikiganza cyawe ku mwana wawe wana we bose dukurisi mu rwobo dusabirane dukunde kiriziye nema ubasha ubutwari ubudacogora n'ubudahangarwa doye gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi ngiye impuhwe Bikira Mariya ndagusanga udutwikiriza igishura cy'ubusugi bwawe turinde imitego ya Sekibi uturengere udusabire maze uduture kuri altari yo mu ijuru Bikira Mariya nyirimpuhwe wibuke ko nawe igeze kumva washubije inyuma aguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire cyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umugaraye wo kundi umunyabyaha mubyeyi umukiza nibirengagiza ibyo nkubwira ubyumva byiteho amina da uri mu ijuru izina ryawe ryubaha ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nkuko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none utubare ibicumuro byacu nkuko natwe tubare abaducumuyeho n'udutererane mu bitwoshya bwo dukiza icyago. Amina niba Imana data na mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka ni wowe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Mugira amahoro ya Kristo. Ubuyobe, imitego n'ibitero bya Sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa Shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi.